Byose nzi neza yuko uri umutabazi, nzi neza yuko uri karuhura. Yesu we, uri uwa mbere, amahanga arakwemera, nanjye ubwanjye ndakwemera, n'abatakuzi baragutinya. Yesu we, uri uwa mbere, amahanga arakwemera, nanjye ubwanjye ndakwemera, n'abatakuzi baragutinya. Yesu we, uri uwa mbere. Nzi neza yuko ushobora byose, nzi neza yuko uri umutabazi, nzi neza yuko uri karuhura. Yesu we, uri uwa mbere, amahanga arakwemera, nanjye ubwanjye ndakwemera, n'abatakuzi baragutinya. Yesu we, uri uwa mbere, amahanga arakwemera, nanjye ubwanjye ndakwemera, n'abatakuzi baragutinya. Yesu we, uri uwa mbere. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Yesu ageze kwa Yayiro, uwo munsi umwana aba arazutse. Ageze kwa Mariya na Marita, Lazaro nawe aba arazutse. Kandi usibye n'aho ngaho, natwe twese turamushima. Ibuka nawe aho yagukuye, Yesu wacu ni karuhura. Yesu ageze kwa Yayiro, uwo munsi umwana aba arazutse. Ageze kwa Mariya na Marita, Lazaro nawe aba arazutse. Kandi usibye n'aho ngaho, natwe twese turamushima. Ibuka nawe aho yagukuye, Yesu wacu ni karuhura. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Yesu mwikomezeho cyane, igihe n'iki ugatabarwa, niwe wimitse Yosefu, Esiteri bwami ahabwa ijambo. Kandi nubwo ubona birenze ikindi wicaye mu gahinda, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Yesu mwikomezeho cyane, igihe n'iki ugatabarwa, niwe wimitse Yosefu, Esiteri bwami ahabwa ijambo. Kandi nubwo ubona birenze ikindi wicaye mu gahinda, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Hagarara utuze kandi wicecekere, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Hagarara utuze kandi wicecekere, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Hagarara utuze kandi wicecekere, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Hagarara utuze kandi wicecekere, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Hagarara utuze kandi wicecekere, iyo urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu, aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga, aho yankuye. Ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu. Aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu. Nzajya ngenda muvuga neza, umwami wanjye arantabaye, ntabwo nzaba ndi kurutanga. Aho yankuye ndamushima. Satani we yanciriye akobo, umwami wanjye ancira akanzu. Aho rukomeye aratabara, ntabwo we yaduteza abantu.